Yesu ashimwe bene data. Turi ku munsi mwiza, umunsi w'ibyishimo, umunsi w'umunezero mwinshi ku itorero rya Kristo. Ya itorero rya Kristo, uyu munsi ni umunsi ukomeye, umunsi wa Pentecote. Umunsi wa Pentecote nibwo itorero ryavutse. Nibwo itorero ryavutse, intumwa zimaze guhabwa ibyasezeranijwe, bamaze guhabwa umwuka wera, nibwo itorero ryatangiye, nibwo bashize amanga, nibwo bambitswe imbaraga, noneho bashyira mu bikorwa icyo Yesu yari yasize ababwiye. Imana ishimwe. Mbifurije umunsi mwiza wa Pentecote mwese, mpereye ku bo turi kumwe hano mu rusengero n'abandi muzadukurikira nyuma. Mwese Imana ibahe umugisha. Tujye kuganira ku ijambo ry'Imana iminota itari myinshi, tuvuga nyine ku mwuka wera. Tuvuga ku mwuka wera kuko biratunezeza. Iyo tuvuga ku mwuka wera biratunezeza kuko umwuka wera twaramuhawe. Umwuka wera niwe utuyobora. Abemeye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu, umwuka wera niwe utuyobora. Imana ishimwe. Abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. Turanezerewe rero kuba muri uwo mwanya mwiza wo kuba abana b'Imana, umwanya mwiza wo kuyoborwa n'umwuka wera. Bene data mwese, ndabifuriza kuyoborwa n'umwuka wera kuko ni umufasha utayobya, atuyobora neza. Umwuka wera n'umufasha. Imana ishimwe. Atuyobora neza, atubaniye neza. Umwuka wera ni mwiza, agira imirimo myinshi adukorera, ni myiza. Twigeze kuyivugaho kandi tuzongera tunayivugeho. Umwuka wera agira umumaro ukomeye cyane. Mbere yo kwinjira mu ijambo ry'Imana rero, reka tubanze dusenga Imana. Mana turagushimye, turaguhimbaje kukugira neza. Turagushimira kurinda kwawe Mana, waraturinze twebwe twese, urinda bene data hirya no hino. Udushyize kuri uyu munsi mwiza wa Pentecote Mana, tukuzamuriye icyubahiro. Warakoze rero kuba mu ruhande rwacu, warakoze kuba umwuka wera ubana natwe, akaba muri twe akatuyobora. Yesu twongeye turagushimye mwami kuko waduhaye ibifatika, waduhaye umwuka wera kugira ngo atuyobore mu kuri kose, waduhaye umwuka wera kugira ngo ajye adusabira, waduhaye umwuka wera kugira ngo abe mu ruhande rwacu. Reka kuri uyu munsi mwiza umwuka wera amanukiyeho Mana, tugushime. Tugushime kuko iyo wasezeranye urasohoza. Ujya gusubira mu ijuru wasezeranye intumwa zawe ko ugiye koherereza umufasha. Warakoze rero gusohoza Mana. Na n'uyu munsi rero umwuka wera aracyakora imirimo ikomeye mu bugingo bw'abamwemeye. Mana turagushima rero ko ujya usohoza ibyo wavuze. Reka rero ijambo ryawe tugiye kumva Mana rimanukane imbaraga, rize rigira aho ridukura n'aho ridushyitsa. Abaryumva n'abazaryumva mwami bose bongere basubize mu imbaraga z'umwuka wera. Bose mwami bongere babane n'umwuka wera neza, birinde kumubabaza, ahubwo bakore ibyo ashaka kugira ngo nawe akomeze gukorera muri twe. Urakoze gutanga bugingo. Ngaho ngwino uvuge mwami, njyewe nciye bugufi. Icyubahiro cyose kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turasoma mu Bakorinto ba mbere igice ni cya 12, turahera ku murongo wa 4. Tugeze ku murongo wa 11. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Icyakora hariho impano z'uburyo bwinshi ariko umwuka ni umwe, kandi hariho uburyo bwinshi bwo kugabura iby'Imana ariko umwami ni umwe, hariho n'uburyo bwinshi bwo gukora ariko Imana ikorera byose muri bose ni imwe. Umuntu wese agahabwa ikimwerekanaho umwuka kugira ngo bose bafashwe. Umwe aheshwa ijambo ry'ubwenge n'umwuka, undi agaheshwa n'uwo mwuka ijambo ryo kumenya,
undagaheshwa n'uwo mwuka kwizera, undagaheshwa n'uwo mwuka impano yo gukiza indwara, undi agahabwa gukora ibitangaza, undi agahabwa guhanura, undi agahabwa kurobanura imyuka, undi agahabwa kuvuga indimi nyinshi, undi agahabwa gusobanura indimi. Ariko ibyo byose uwo mwuka umwe niwe ubikorera muri bo, agabira umuntu wese uko ashaka. Imana ishimwe. Ni umwuka twahawe, mwuka wera afite impano nyinshi zitandukanye. Ni ukuvuga ngo mu itorero umwuka agabira buri wese uko ashaka. Iyo jambo ndarikunda kubera ko umwuka wera ni Imana. Dufite Imana imwe mu butatu, hari Data wa twese, hakaba Yesu Kristo, hakaba n'umwuka wera. Imana imwe mu butatu. Umwuka wera rero nawe ni Imana. Ni ukuvuga ngo umwuka wera nawazi byose. Umwuka wera abera hose icyarimwe, umwuka wera amenya byose, umwuka wera araturondora, umwuka wera aratuzi. Ariko anakunze cyane ngo agabira buri wese uko ashaka. Uko ashaka kubera ko aratuzi. Aratuzi, aratureba, akatwitegereza, akamenya icyo buri wese akwiye mu gihe gikwiriye. Imana idufashe dusobanukirwe n'imikorere y'umwuka wera. Imana itugire neza. Hariho impano z'uburyo bwinshi ngo ariko umwuka ni umwe. Umwuka ni umwe ariko impano zacu bene Data ziratandukanye. Nanagushishikariza mwene Data kugira ngo umenye impano yawe, uyisobanukirwe kandi uyikoreshe. Ntukicare udafite icyo ukora, ntukicare gusa ngo use urebera cyangwa uwasista. Oya, nawe hari impano yawe ugomba gukoresha. Imana itugirire neza. Ngo kandi hariho uburyo bwinshi bwo gukora, hariho uburyo bwinshi bwo kugabura iby'Imana, ariko umwami ni umwe. By'Imana hari uburyo bwinshi bwo kubigabura, ariko umwami dukorera ni umwe. Imana itugirire neza. Iby'Imana, sobanukirwa iby'Imana. Ni ukuvuga ngo iby'Imana ishaka, iby'Imana ishaka, ibyo tugomba gukorera Imana biri mu buryo butandukanye. Kugabura iby'Imana biri mu buryo butandukanye. Nigeze mbikomozaho ndavuga nti kuvuga ubutumwa nabyo biri mu buryo butandukanye. Kugabura iby'Imana mu buryo butandukanye. Hari ukuvuga ubutumwa nk'uku, hari ukuririmba, hari ugusenga, hari ugufasha abakene, imfubyi, abapfakazi, abashonje, abambaye ubusa. Ibyo byose uba uri kugabura iby'Imana. Iby'Imana ishaka. Jambo ry'Imana rikavuga ngo mugerageze kumenya iby'Umwami ashaka kugira ngo abe ari byo mukora. Ubushakashatsi bwacu bujye bwibanda kumenya iby'Imana ishaka. Ibintu byose turimo gukora, uvuga se ibi ngibi biri mu bushake bw'Imana. Imana itugirire neza. Namwe tuzi dukora mu mibereho yacu ya buri munsi, mutima wawe ujye uhora ku Mana, no mu kazi kawe uhimbaze Imana, mibereho ubaye uhimbaze Imana, urugo Imana yaguhaye uhimbaze Imana, migisha Imana yaguhaye uhimbaze Imana. Kugerageza kumenya ibyo Umwami ashaka. Imana itugirire neza. Ngo hariho uburyo bwinshi bwo gukora, ariko Imana ikorera byose muri bose ni imwe. Umuntu wese agahabwa ikimwerekanaho umwuka kugira ngo bose bafashwe. Ijambo ndarikunda cyane, ijambo ndarikunda cyane bene Data. Turi mu matorero atandukanye. Ni ukuvuga ngo turi mu matorero atandukanye, ariko ni ukuvuga ngo buri wese agomba kubaho ubuzima bugaragara ko afite umwuka wera muri we. Ni ukuvuga ngo ugomba kugira ikintu kikwerekanaho uwo mwuka, kandi ngo kugira ngo bose bafashwe. Aha ndahakunda. Ni ukuvuga ngo impano yawe uyikoresha mu buryo bwo gufasha abandi, mu buryo bwo kubaka abandi atari ukubasenya. Imana itugirire neza. Ijambo ry'Imana rikuri duhugura, kandi tujye twemera duhugurike, tujye twemera twigishwe kandi tumenye, kandi dukore ibyo twigishijwe. Mu matorero turimo
ugomba kubaho uri umuntu uri mu mwuka w'Imana ku buryo n'abandi babibona ku mwuka w'Imana kurimo kandi agukoresha kandi akagukoresha ibifasha abandi ibibubaka yego buri wese agomba kugaragaraho ikimenyetso kimwerekana uwo mwuka kugira ngo bose bafashwe niba uri umuririmbyi ririmba bafashwe niba uri umunyamasengesho urabikora abandi bafashwe niba uri umudiyakoni urabikora abandi bafashwe niba ufite impano yo kwitanga urabikora bose bafashwe uyowe n'umwuka w'Imana nubanga umwuka w'Imana nakuyobora gufasha urafasha kandi abandi bafashwe Imana itugirire neza tuyoborwe n'umwuka tuyoborwe n'umwuka umwuka w'Imana iyo atuyobora tuyobora neza ugafasha abagomba gufashwa burya no mu gufasha tuba tugomba kuyoborwa n'umwuka umwuka akakwereka umuntu ubabaye ugomba gufasha umwuka akakwereka umuntu wigunze ugomba kuganiriza amagambo y'inkomezi umwuka akakwereka umuntu ufite ikibazo ugomba gusanga ukamufasha ukamuruhura umwuka akakwereka uwaburaye ukamugaburira umwuka akakwereka uwambaye ubusa ukamwambika Imana itugirire neza umwuka akakwereka urusengero ruri kubakwa ukitanga umwuka akakwereka abakeneye ko babafungurira urusengero ukitanga kugira ngo urusengero barufungure kuko hari ibibura bisabwa tuyoborwe n'umwuka tuyoborwe n'umwuka kandi dukora ibifasha abandi mwene data ndakwifuriza kugira ngo ugire ikimenyetso kikwerekanaho umwuka ugire ikimenyetso kikwerekanaho umwuka w'Imana kandi gifasha abandi kandi gifasha abandi atari uko wabishakuje ntabwo ari uko wabishakuje ntabwo ari uko watanze amatangazo ntabwo ari uko wagiye kuri social media oya barabibona imbuto zawe ziraboneka atari uko wazamamaje oya Imana itugirire neza rangwe n'ingeso nziza biboneke rangwe no kuvuga neza biboneke myitwarire yawe ifasha abandi bene data mu matorero imivugire yawe ifasha abandi imigendere yawe ifasha abandi imyambarire yawe ifasha abandi Imana itugirire neza nk'uko w'Imana tuyobore kubifasha abandi kubifasha bene data ngo buri wese akagira ikimwerekana uwo mwuka kandi gifasha abandi Imana idusobanurire ngo umwaheshwa ijambo ry'ubwenge n'umwuka undagahabwa n'uwo mwuka ijambo ryo kumenya hari ubwenge hari no kumenya umwuka ubitanga kandi muzabirebe mujya mu matorero abantu bakijijwe mwuka w'Imana bahubwenge mwuka w'Imana bahubwenge bakamenya uko bitwara mu bintu bakamenya uko babana n'abandi bakamenya uko baba mu bibazo turi mu isi y'ibibazo ariko umwuka w'Imana uturimo adufasha kubaho no mu bibazo mwuka w'Imana atanga ubwenge ukamenya uko witwara utagandira ubutegetsi udatuka abayobozi Mani dufashe cyane hari abakuyobora mu itorero hari abakuyobora mu buryo busanzwe nk'uko w'Imana duha ubwenge ngo kuganduka Imana idusobanurire ubwenge kandi ngo atanga no kumenya ukagira ibyo umenya Imana itugire neza hari ijambo ry'Imana rivuga ngo ubwoko bwanjye bwishwe no kutamenya aho hantu hazirikane mwene data Imana irababaye hari ivuga ngo dore ubwoko bwanjye buzize kutamenya mwuka w'Imana duhe kumenya tugire ibyo tumenya tugire ibyo dusobanukirwa tugire ibyo duhindura kubwo umwuka w'Imana uturimo Imana idufashe cyane Imana itugire neza ngo unagaheshwa n'uwo mwuka kwizera undagahabwa n'uwo mwuka impano yo gukiza indwara undagahabwa gukora ibitangaza undagahabwa guhanura
Iyo byose ni by'umwuka w'Imana atanga. Umwuka w'Imana arakora. Umwuka w'Imana arakora. Gatanga kwizera. Mwene data ukaba mu buzima bwo kwizera. Ntukabe ubuzima bucitse intege. Ntukihebe. Ntukicireho iteka. Ntukumve ko byacitse. Ntukabone ibibi gusa oya. Wegira kwizera. Naho waba utari mu bihe byiza ubu ngubu. Naho waba urwaye. Naho waba urwaje. Naho waba ushonje. Naho waba uri mu ntambara. Naho waba uri mu cyorezo. Nk'iki cya COVID cyugarije isi. Ariko mwene data, mujye mugira kwizera kw'ibyiza biri imbere. Haleluya. Ibyo nkunda kubivuga. Ibyiza biri imbere. Imana yacu dutegurira ibyiza. Nubwo corona yishajije. Ikabuza abantu kwishima, ikabuza abantu kunezerwa. Hari kwizavaho. Ntabwo ari kubizahora. Imana ishimwe. Kubategereje Imana ntabwo ari kubizahora. Ntabwo abantu bazahora bapfutse iminwa oya. Ntabwo abantu bazahora bababaye. Ntabwo abantu bazahora babuzwa kwishima oya. Bizarangira. Imana idufashe cyane. Naho dusoma mu mbuto z'umwuka. Nsanga harimo imbuto yitwa kwishima. Nahise mfata igenda senga ndavuga nti Imana kwishima ni imbuto y'umwuka wera. Ariko mu gihe nk'iki hari abantu batishimye. Hari abantu bababaye. Hari abantu batarimo kwishima. Kandi kwishima ni imbuto y'umwuka wera. Mbwira Imana nti Imana igihe kirageze ngo abantu bishime. Igihe kirageze ngo abantu bagarurirwe ibyo banyazwe. Satani yanyaze abantu kwishima. Ateza ibibazo. Ateza ingorane. Bintu bimwe birahagarara. Bindi birafungwa. Bantu ntibakishima. Bantu ntabwo bakinezerwa. Ariko mbwira Imana nti Imana. Niba kwishima ari imbuto y'umwuka wera. Kandi umwuka wera tukaba twaramuhawe. Igihe kirageze ngo abantu bishime. Bene data mumfashe. Dusengere icyo kintu. Tubahoze ibyishimo. Abantu bishime, abantu bagira amahoro, abantu bagere bahure, abantu bagere basabane. Ibirori byongere bibi, abantu bahure banezerwe. Kunezerwa ni imbuto y'umwuka wera. Nta mpamvu yo kugira ngo Satani abitunyage, nimumwemerere. Bene data, duhaguruke, tuburanire uburenganzira bwacu, tujurire. Tujurire ku Mana. Tuvuge ati Mana iri ni ijambo ryawe. Wavuze ko ibyishimo ari imbuto y'umwuka wera. Kandi umwuka wera twaramuhawe aturimo. Ni gute Satani yatubuza kwishima? Ni gute Satani yatubuza umunezero? Turabyanze, turabyanze, turabyanze. Yee, dutange ubujurire ku Mana. Ntabwo izarebera. Imana yacu ntabwo izarebera. Ntabwo izakomeza kurebera. Abantu bababara oya. Nta mpamvu, nta mpamvu. Ntabwo Imana izarebera ko abantu bakomeza kubabara. Ntabwo Imana izarebera. Bene data, muzamure isengesho. Tubwire Imana ngo dukeneye kwishima. Tubwire Imana ngo hari ibigomba guhinduka. Imana irumva kandi igakora. Yadusezeranyije ibyishimo, turabikeneye. Imana idufashe bene data. Imana itugire neza. Iyi Pentecote turashaka ko hari ibihinduka. Bantu bagasubirana umunezero. Imana itugirire neza. Bantu bagasubirana ibyishimo. Ku isi hose. Imana ibera hose icyarimwe. Ku isi hose. Bantu banezerwe. Ku isi hose. Nta mpamvu yo kugira ngo hishime bamwe abandi bababare. Oya. Bana b'Imana twese. Turangana imbere y'Imana. Ntabwo bamwe bazakora iminezero bishimye bakora ibirori bagira bate abandi bidashoboka oya. Tujurire bene data. Dutange ikirego. Dutange ikirego ku Mana. Kandi twiringiye kuzadusubiza. Imana ibahe umugisha bene data. Imana ibagirire neza. Abandi bagahabwa gukora ibitangaza. Abandi bagahanura. Bakarobanura imyuka. Bakavuga indimi nyinshi. Abandi bagahabwa gusobanura indimi. Imana umwuka wera atanga uko ashaka. Imana itugirire neza.
arabazahaba guhanura nubwo abahanuzi muri igihe cya none Satani yagiye abambika isura mbi ariko siko biri hari ibihumbi birindwi bitarapfukamira Bayali hari abahanuzi b'ukuri bariho ntimukafata abantu bose ngo mubashyire mu gatebo kamwe woya abakozi b'Imana bariho abavuga ukuri bariho abavuga iby'Imana yavuze bariho abahanura bariho turabizi ko bariho kandi Imana yatanze umwuka wo kurobanura iyo myuka umwuka akaduha Imana yo kumenya abahanuzi nyakuri n'abahanuzi b'ibinyoma ibyo nabyo birahari ntimugire ubwoba bahanuzi b'ukuri bazajya bamenyekana n'abahanuzi b'ibinyoma bamenyekana ibyo ntibibatere ubwoba ntibibakereze izo mpano Imana yarazitanze umwuka yarazitanze kurobanura imyuka ikoresha abantu ikorera mu bantu bikamenyekana abantu bakoreshwa n'imyuka mibi bakaboneka abakora n'umwuka w'Imana bakaboneka ibyo ntibibatere ikibazo niko byamye kuva na kera umwuka wera gisukwa hari abihangishagaho imyuka mibi bagahanura ibitari byo ntabwo bije ubu ngubu ntibibarangaze kuva na kera byariho ariko umwuka w'ukuri akamenyekana Imana idufashe cyane ngo ariko ibyo byose uwo mwuka umwe niwe ubikorera muri bo agako agabira umuntu wese uko ashaka ntabwo impano zacu zihuye niko byamye mwabyumvise ko umwuka agabira umuntu wese uko ashaka ariko icyangombwa nuko buri wese agaragaraho ikintu kimwerekana uwo mwuka kandi gifasha bene se uhagare muri uwo murongo ngewe impano umwuka yampaye ni uwuhe impano ni iyihe ngomba gukoresha kugira ngo bene data mbafashe mbubake mbakomeze tugendane muri uwo murongo izo mpano ziruzuzanya mu rusengero iyo hari abaririmbyi turishima baraturimbira tukagubwa neza tukanezerwa iyo hari abanyamasengesho tugubwa neza basengera itorero bagasengera abakozi b'imana bagasengera umurimo bagasengera ibizira bikorerwa mu gihugu bagasenga Imana idufashe cyane babwiriza butumwa bakabwiriza izo zose ni impano Imana itugirire neza dusobanukirwe uko dukorana n'umwuka wera tudushakashaka ibyo ashaka ntitumunanize ikindi ngo turangwe n'urukundo iyo ibintu byose tubikorana urukundo tuba turi korohereza umwuka wera twahawe uba muri twe kuko iyo tudafite urukundo tuba turi kumunaniza muri ngerane ngo mu gihe ubona ko utagifite urukundo jya umenya ko umwuka yagiye icyo wakora ni ugusaba ngo agaruke agaruke wumvugize urukundo bene data abantu bumva ko utagifite urukundo ni ibibazo bikomeye niwumva udakunda abantu niwumva utabashaka niwumva wanze abantu ikibazo gikomeye umwuka w'imana ntabwo ari gukorera muri wowe kuko akorera mu rukundo nuvuga ngo ibyo dukora byose impano zose twahawe tujye tuzikorera mu rukundo uririmbe mu rukundo wumva ukunze abantu ukunze abo muririmbana ukunze abo uririmbira ukunze abayobozi bawe bikore mu rukundo munyamasengesho usenge mu rukundo usengere abantu bakunze Imana idufashe cyane bayobozi mukunda abo muyobora mukorere mu rukundo niki Imana idushakaho iyi pantekote ibabere nziza ibabere pantekote y'umugisha pantekote yo gusobanukirwa mu by'ukuri icyo umwami ashaka aba aricyo dushakashaka kandi iyi pantekote tubwire Imana ngo Mana subiza abantu umunezero abantu uburyo bwo kwishima abantu uburyo bwo kureba banezerewe abantu uburyo bwo kongera gusabana reka twongere tubuhuze ibyacu kwishima ni imbuto y'umwuka wera turabikeneye ku isi hose abantu bakeneye kwishima ku isi hose abantu bakeneye kunezerwa ni imbuto y'umwuka wera turayikeneye kandi twiringiye Imana ko izayiduha Imana ibambire umugisha mwese reka dusenge Imana Mana turagushima kubwo ijambo ryiza utubwiye turashima umwuka wera kubwo imirimo itangaza akora turashima umwuka wera ko ari umufasha mwiza turashima umwuka wera ko atugenera ibyiza
turashima impano z'umwuka wera yaduhaye turashima ko turi mu byasezeranijwe turashima Yesu waduhaye umwuka wera dukoreremo Yesu turaguhimbaje warakoze cyane mwuka wera komeza uyobora abantu bawe mwuka wera komeza uyobora itorero mana mutanga bugingo mu mbuto z'umwuka wera dusabamo ibyishimo reka nsabe ibyishimo ku bantu bawe mana ku isi hose nsabye ibyishimo hari aho satani yanyaze abantu ibyishimo hari abantu batakishima ariko mu izina rya Yesu mpagaze mu butware mpabwa n'ijambo ry'imana ndasaba ibyishimo ku isi hose ndasaba ibyishimo abantu banyazwe ndasaba ibyishimo abakozi bawe banyazwe ndasaba ibyishimo itorero ryanyazwe ndasaba ibyishimo abana b'imana banyazwe mu izina rya Yesu Kristo ndabahoza ibyishimo mu izina rya Yesu ndabahoza ibyishimo reka abantu bongere bishime abantu bongere bagire amahoro mwami Yesu Kristo ujya gusubira mu ijuru wavuga ko dusigiye amahoro none satani ari kugenda yanyaga abantu ariko akakanyendeza satani mu izina rya Yesu nareka abantu bagire amahoro nareka abantu bagunge neza nareka abantu batekane abantu bongere bishime abantu bongere bahimbaze imana abantu bongere bakorera imana banezerewe kandi bishimye urakoze mana yacu urakoze kugiye kubikora ndetse ugakora ibirenze ibyo dusabye gukora imana byose tubisabye mu izina rya Yesu amen.